Yoneza mwese mwahisemo kurikira gahunda za BTN TV muri aya masaha irimo yatuye kubageza amakuru agiye kugaruka ku makuru atandukanye makuru yacu reka tuyahere ku kuba Ministri Mariza Munda yakiriye ambasaderi w'u Bufaransa baganira ku by'umutekano w'ibihugu byombi Ministri w'ingabo Juvenal Mariza Munda yagiranye ibiganiro na ambasaderi w'u Bufaransa mu Rwanda Antoine Anfray byibanze ku kongera ingufu mu bufatanye mu bya gisirikare Ministri Mariza Munda yakiriye ambasaderi Antoine Anfray mu biro bye kuri uyu munsi ku itariki 26 Nyakanga uyu mwaka aho yatangaje ko baganiriye ku buryo butandukanye bw'abafasha kongera ingufu mu bufatanye bw'ingabo z'ibihugu byombi ubutumwa bwashyizwe ku rukuta rwa Twitter bugira buti baganiriye ku buryo bwo kongera ingufu mu bufatanye mu bya gisirikare busanzwe buhari kuva umubano w'u Rwanda n'u Bufaransa wazahuka muri Gicurasi umwaka 2021 Perezida Emmanuel Macron yahise hatangira gushyira ingufu mu bufatanye mu bya gisirikare muri werurwe umwaka ushize umukuru w'ingabo mu Faransa yatumiye wari umugabo w'umukuru w'ingabo mu Rwanda General Jean Bosco Kazura baganira ku mutekano muri Afrika yo hagati n'amajyepfo ndetse n'u Bufaransa n'u Rwanda ingabo z'ibihugu byombi kandi zihurira mu butumwa mu bihugu bitandukanye birimo Repubulika ya Centrafrika u Rwanda rufitemo abasirikare baringa 1390 bari mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye bwo kubungabunga amahoro n'abandi boherejwe yo mu bwumvikane bw'ibihugu byombi ibihugu byombi ni ukuvuga u Rwanda n'u Faransa kandi bihurira muri Mozambique guhera muri Nyakanga umwaka 2021 u Rwanda rwohirije abasirikare n'abapolisi mu butumwa kugarura amahoro ku mbaraga mu ntara ya Cabo Delgado muri Mozambique yari yigaruriwe n'ibyihebe mu gushyingo mwaka 2022 kandi byatangajwe ko umuyobozi w'urwego rw'ubutasi mu gisirikare cy'u Faransa Jacques Langlade de Mongro azagira urugendo i Kigali rugamije gushimangira imikoranire y'impande zombi Tukiri makuru ajyanye n'ububanyi n'amahanga kandi kuri uyu munsi Liu Jianchao uri mu bayobozi b'ishyaka ry'abakomuniste mu gihugu cy'Ubushinwa yasuye urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali ambasaderi Liu Jianchao ushinzwe imibanire y'ishyaka ry'abakomuniste riri ku butegetsi mu Bushinwa n'andi mashyaka yo mu mahanga yasuye urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali yunamira abatutsi barenga 50 bahashyinguye Liu Jianchao yageze mu Rwanda mu rukira rwo kuri uyu munsi ku itariki 26 Nyakanga biteganyijwe ko mu ruzinduko rw'akazi azakora ibikorwa bitandukanye birimo kugirana ibiganiro n'ubuyobozi bukuru bw'umuryango FPR Inkotanyi aho kandi azagirana ikiganiro n'abanyamakuru n'abashakashatsi bo mu Rwanda kizagaruka ku kwiyubaka ku Rwanda nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 kane ndetse nawe abasobanurire byimbitse bijyanye n'imiterere y'ubuyobozi mu Bushinwa ruzinduko rwa Liu Jianchao mu Rwanda rwabimburiwe n'igikorwa cyo gusura urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kigali aho yasobanuriwe amateka y'ivangura yaranze u Rwanda ndetse akaza kugeza u Rwanda kuri Jenoside yabaye mu mwaka w'1994 Liu Jianchao yasuye ibice bitandukanye by'izuru rwibutso ari nako hasobanurirwa urugendo rw'ubumwe n'ubwiyunge u Rwanda rwahisemo nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi uretse kuba FPR Inkotanyi na CPC iryo bihuriye ku kuba hari amashyaka ayubuye ibihugu abarizwamo inamwe yagize uruhare runini mu rugamba rwo kubohoza ibihugu byayo FPR Inkotanyi niyo yatangije urugamba rwo kubohora igihugu mwaka w'1990 ibi higeraho mu mwaka w'1994 ndetse hagarika Jenoside yakorerwaga Abatutsi ni mu gihe ishyaka rya CPC mu mwaka w'1921 ryatangije urugamba rwo kubohora Ubushinwa ibukura ku ngoma y'igitugu y'ishyaka rya Kuomintang umugambi usohozwa mu mwaka w'1949 muri iki gikorwa cyo gusura uru rwibutso Liu Jianchao yaraherekejwe na Minisitiri w'urubyiruko Dr. Abdallah
utuma twishima ndetse na ambasaderi w'Ubushinwa mu Rwanda Wang Swekun uruzinduko rwa ambasader Yu Jiankou ruri mu murongo ho gushimangira umubano mwiza w'ibihugu byombi ndetse no hagati y'ishyaka Chinese Communist Party n'umuryango FPR Nkotanyi. Makuru yacu reka tuyakomereze hanze y'u Rwanda aho abasirikare bo mu gihugu cya Nigeri basirikare mu mugambi wo guhirika ubutegetsi bwa Bazoum abasirikare n'abashinzwe umutekano wa perezida wa Nigeri Mohamed Bazoum bafunze imihanda yose yerekeza ku ngoro y'umukuru w'igihugu mu gitondo cyo kuri wa gatatu aba hafi ye bakemeza ko perezida yafungiwe mu nzu mu mugambi wo kumuhirika ku butegetsi mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu imihanda yose n'uduce tuzengurutse ingoro ya perezida Mohamed Bazoum yari igoswe n'abasirikare bashinzwe umutekano we bakumira abantu kuhegera abenshi babibonye bemeza ko ari igikorwa kigamije gushaka guhirika ubutegetsi uyowe na Mohamed Bazoum umwe mu basirikare bakorera mu karere yabwiye Jeune Afrique ko perezida Mohamed Bazoum afungiye mu rugo iwe ndetse hari mu biganiro by'ubwumvikane n'abasirikare bashaka kumuhirika ku butegetsi undi musirikare ariko wa hafi mu biro bya perezida Bazoum yatangaje ko ubuzima bw'umukuru w'igihugu umeze neza ndetse hari mu biganiro n'abasirikare bagize uruhare mu gushaka guhirika ku butegetsi amakuru yizewe bahamya ko perezida Mohamed Bazoum yateganyaga gusimbuza Omar Tchiani mu mwanya arimo uyu yari umuyobozi ukuriye abashinzwe umutekano barinda perezida wari muri izi nshingano ku butegetsi bwa Mahamud Yusufu wavuyeho umwaka 2021 kugeza saa mbiri byagaragaraga ko umutozo umaze kugaruka ariko abahari bakavuga ko hakiri urujijo nubwo nta masasu yigeze yumvikana si ubwa mbere abasirikare bashatse kugira ku butegetsi muri Nigeri ko ku itariki 21 Werurwe umwaka 2021 abasirikare bashatse guhirika Mahamud Yusufu mbere gato y'iminsi ibiri ngo Mohamed Bazoum atangire kuyobora igihugu Nigeri ni kimwe mu bihugu byo mu gace ka Sahel byari bikiyobowe n'umusivile nyuma yuko muri Mali na Burkina Faso abasirikare bahiritse ubutegetsi bakabushyira mu maboko yabo Perezida Bazoum nawe muri iyi minsi yugarijwe n'ibazo by'umutekano bishobora kuzasiga ingabo zimukuye mu mwanya w'umukuru w'igihugu Makuru ya Treka tuyakomereze ku byaranze itariki mu mateka uyu munsi ni ku itariki 26 Nyakanga umwaka wa 2023 uyu hakaba hari umunsi wa 27 mu minsi igize uyu mwaka wa 2023 umwaka usigaje iminsi igera ku 158 ni mu byaranze itariki mu mateka umwaka w'igihugu cy'u 1847 ku itariki 26 Nyakanga Liberia igihugu cya mbere muri Afrika mu kubona ubwigenge icyabo tangaje ku mugaragaro ku itariki nk'iyi na mu mwaka w'1998 ku itariki 26 Nyakanga hashinzwe ibiro bya Amerika bishinzwe ubutasi byaje guhinduka FBI byahoze ari BOI biza guhinduka FBI bikozwe na Charles Joseph Bonaparte Patterson mu mwaka w'1941 ku itariki 26 z'ukwezi kwa karindwi mu ntambara ya kabiri y'isi Franklin D. Roosevelt wari perezida wa Amerika yatanze itegeko ko Amerika itera Ubuyapani nyuma y'uko buteye Indochine yakoranizwaga n'igihugu cy'Ubufaransa Makuru ya Treka tuyasurize mu ntara y'Uburengerazuba mu karere ka Rusizi mu murenge wa Nkanka abahatuye bavuga ko bugarijwe n'ikibazo cy'ubujura bukabije aho abajura baherutse no gutegera mu nzira padiri wa paruwasi ya Nkanka bakamwambura Akimana Ernest urugero mu abajura bambuye ibyabarimo na padiri wa paruwasi ya Nkanka uretse kugenda ku mugoroba batembere yagiye ahitwa kuri karitasi ageze mu nzira ahura n'abantu bamutegera mu nzira bamwambura ibyo yari afite birimo telefone ndetse n'ibyangombwa bitandukanye bakora mu ruhago rwo hejuru kw'ikote bakoramo byangombwa bya moto ibyangombwa byangirangamuntu na permis
n'amafaranga ageze ku 20 byawe birimo nyuma ariko bakajya bumva mfite amatelefone mu ikoti urago rw'imbere nuko batizana ibintu byose ufite takana yo kumuri kubinyakira ikigo ndu mupadiri batavanga ni na padiri sha cyakora ntanyuranye n'aba baturage bavuga ko batarenza saa 12 za nimugoroba kubera kugira ubwoba ko bategerwa mu nzira bakabambura ibyo baba bafite ibyo ari byo byose ndetse uwo bafashe iyo yanze kukibaha nta kindi bakora nyine baramukubita ndo kumukomeretsa saa 10 za mu gitondo harabo bari gutegera mu mayira nk'ubu bahari umukobwa aheruka gutegera hari hepfo baramukubita baramwanginza kugeza nubwo yagiye kwa muganga yaramaze iminsi rwose n'imihogo yarafatanye amajwi adasohoka neza kubera ukuntu bari bamukubise ubujura bwo buraturembeje mu murenge wa Nkanka n'imbibi za Gihundwe ubujura buraturembeje cyane nta muturage ukigenda mu masaha arenze saa 12 mu muhanda kuko abajura bamutegera mu muhanda bakamutemagura bakamucutsa utwo afite twose ibyo avuye guhaha amafaranga yaba afite telefone abajura aho bameze nabi cyane ubwo yari saa 12 ntabwo wemere kwaca urumwe nubwo mwababiri barabafata bakabakubita ndetse bamwe bagiye bajya mu bitaro ngo hari undi bafatiye munsi yo kwa padiri umudamu waruje gutura maturo barayamujyana icyifuzo cyabo bose nuko ubuyobozi bwashyira imbaraga mu kurwanya ubujura bukabije uko twifuza nuko bajya babafata bakaba intangarugero yagire n'umwe bababarira icyo cyatubera cyiza tubona bwagabanuka umva cyakora iyo abasirikari babaga bari hano hafi ntabwo ubwo bujura bwakundaga kuhaba ubona sinzi icyakorwa nirondo sinzi niba ryabashobora kuko bagenda bacunga kandi ikibazo cyabo ni uko bagenda kandi bitwaje n'imbwa kuko ubona baturage biri kujya babatera guhungabana icyakorwa ni ukwize gusa umutekano nyine zabuhagurukira n'abafashwe icyo ni nacyo kirakomeye n'abafashwe ntibongeye guhita barekurwa kuko nibyo abaturage bavuga barafatwa bakarekurwa n'ubu byarakabije birenze cyane rero ikintu twakifuza mwadufasha nk'abayobozi mwadufasha mukareba aba bana b'inzererezi badafite icyo bakora nimba mwababumbira ahantu hamwe mukabigisha imyuga bakareba nimba babona icyo bakora ku buryo batajya bashaka ibintu byo kwiba kuko numva ariho mwanzuro mwadufasha agataho ngaho kuko abenshi n'imbura mu maro usangaho mu muhanda nyine nta kindi bari gukora ni ugucunga utwo abandi bakatubiba gusa umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nkanka Ntivuguruzwa Gervais avuga ko bari gukusanya amakuru kugira ngo bate muri yombi abo bajura ingamba zo guhangana n'ubujura n'ababukora byo ni inshingano yacu nk'ubuyobozi twabanje kujya twibwira ko irondo ryacu rishobora guhangana nabyo ariko uko bitugaragarira ragende bigaragara ko harimo abajura bashaka gukoresha n'ubugizi bwa nabi bugeraho bushobora no guhohotera abanyerondo bacu ingamba ikomeye dufite rero ni iyo gukusanya amakuru ku bari muri ubwo bujura ndetse banabivanga n'urugomo ubu tukaba turugenda dukusanya amakuru yabo kugira ngo igihe nikigera tuzafatanye duhuze imbaraga tubavane mu bandi baturage si muri uyu murenge wa Nkanka hagaragara ubujura bukabije no mu mirenge ya Gihundwe na Kamembe buravuze ubuhuha Akimana Ernest BTN TV ku Nkanka mu karere ka Rusizi naha dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha dusubire mu kanya ku isi ya saa 3 z'umugoroba mwari kumwe nanjye Liliane iradukunda